abasuhuza mwizina mu mwami Yesu Kristo, mwese aho muri hose ndakeka ndizera neza yuko mwagize igitondo cyiza, kandi tukaba turi kumwe kuri aya masaha. Muri byose Imana ibishimirwe kuba ikomeje kuturinda muri ibi bihe isi irimo iracamo, mu mpande zose z'isi, mu bice byose by'isi, ariko tukaba tugishobozwa muri byose kugira inyota no gushishikarira kumva amagambo y'Uwiteka. Ndabasuhuza mwe muri Centrum, mwe muri Lashta, mwe muri Hesa, Sikilven, Molda, n'ahandi tutabashije kumenya. Imana iduhane umugisha kuri uno mugoro no munsi. Mu by'ukuri turi mu gihe cya nyuma, turimo turabaho mu gace ka nyuma kabanziriza izamurwa, kuko ibyanditswe byose turabifite, kandi ibyanditswe byose birimo birasohora mbere mu maso yacu, cyangwa se birimo birasohora mu maso yacu tubibona n'amaso, kuko ntacyo Uwiteka yavuze kizagenda ubusa. Ijambo ryanjye rishobora kugenda ubusa, ijambo ryawe rishobora kugenda ubusa, ariko ijambo ry'Uwiteka nta na rimwe rishobora kugenda ubusa. Kandi ngo arinda ijambo rye kurusha ikintu icyo ari cyo cyose, arinda ijambo rye kugira ngo mu gihe cyaryo risohore nk'uko yarivuze. Mu gitondo nahoze nsoma ikinyamakuru, kimwe kiravuga ati Perezida wa Amerika yavuze ko mu cyumweru gitaha biteze impfu nyinshi. Ni ibintu biteye ubwoba. Isi iratigise, ibyanditswe birasohoye, nta gihe dusigaje. Umuntu na patience na cyizere afite cy'ejo hazaza, ntabwo arimo aratangaza inkuru nziza. Hoya, barimo baravuga ati icyumweru gitaha Amerika, igihugu gikomeye cya mbere ku isi gikomeye, ngo cyiteze impfu nyinshi. Umwana w'umuntu nta hantu ho guhungira afite. Isi iratigise, isi iri guhinda umushyitsi, ariko twebwe abana b'Imana ntago bidutunguye, ntago tugomba gutungurwa, kubera ko iby'Imana yavuze byose igomba kubisohoza. Iby'Imana yavuze mu byanditswe byayo byera igomba kubisohoza uko byagenda kose. Dushobora guhera muri Matayo ibice 24, ariko wenda mbere y'uko tutangira gusoma, reka dushime Imana. Uwiteka Data wa twese uri mu ijuru, urakoze Data w'umwami kuri kuri uno mugoroba no munsi, urakoze kuba wongeye kuduhereza akanya nk'aka ngaka, urakoze Data uri umwami kongeye kudushoboza twaduteranye Yesu Kristo mu buryo wifuje ko duteranamo. Ubishimire n'iteka ryose Yesu. Nuko Data w'umwami utanga bugingo, uha umugisha buri wese uhagaze imbere ya televiziyo cyangwa se ya telefone, aho ari hose, umwami Yesu Kristo uduhereze umwuka wo kumva. Data umwami nyagasani Yesu Kristo, utegeke byose, uyobore byose, mu izina ryawe Yesu Kristo tujye twizeye, amena. Dushobora guhera kuri Matayo ibice 24.
atayibice makumyabiri na bine umurongo wa makumyabiri umurongo wa kane Yesu arabasubiza ati mwirinde hatagira umuntu ubayobya kuko benshi bazaza biyita izina ryanjye bati ninjye Kristo bazayobya benshi muzumva iby'intambara nimuwazintambara mwirinde mudahagarika imitima kuko bitazabura kubaho ariko imeruka izaba itaraza ngo nibizabura kubaho ariko imeruka izaba itaraza ibi byose birimo biraba ni ibitegura imeruka tugiye muri Mariko ibice 13 ibintu nk'ibi Mariko nawe arabihamya ibice 13 muri Mariko Mariko ibice 13 Mariko ibice 13 umurongo wa 5 Mariko ibice 13 umurongo wa 5 turasoma Yesu atangira kubabwira ati mwirinde hatagira umuntu bayobya kuko benshi bazaza biyita izina ryanjye bati ninjye Kristo bakayobya benshi nuko nimwumva ibi ni bimenyetso byo kuza k'umwana w'umuntu ukugaruka k'umwana w'umuntu ari umwami wacu Yesu Kristo ngo nimwumva intambara nimuwazi intambara nimuzahagarika imitima kuko ibyo bitazabura kubaho bene data ibyino sirimo iraca muri iki gihe cya none ntabwo bizabura kubaho ntabwo bigomba kubura kubaho kubera ko ni ugusohora kw'ibyanditswe ijambo ry'Imana ryose rigomba gusohora iby'Imana yavuze byose ibivugiye mu kanwa k'abahanuzi ibivugiye mu kanwa kayo bwite bigomba gusohora uko byagenda kose kuko Imana ntabwo ibeshya wowe ushobora kubeshya nge nshobora kubeshya ariko Imana yacu ibyo yavuze byose ni amena amasezerano yose yayo ni amena ibyo ibiza yavuze iby'intambara imuhazi ntambara bene data izi muhazi ntambara cyangwa se ni ntambara isi yose irimo irabicamo ahantu hose irimo birimo abantu bose babiciyemo intambara y'isi no muri Afurika n'ahandi hose Korea y'Amajyaruguru Amerika Irani byose birimo birasohora amaso yacu ngo ishyanga umurongo w'8 ngo ishyanga rizatera irindi shyanga n'ubwami buzatera ubundi bwami hamwe na hamwe hazaba ibishyitsi hazaba n'inzara ibyo bizaba ari itangiriro ryo kuramukwa ngo hamwe na hamwe hazaba ibishyitsi hazaba n'inzara isi ya none isi yuzuye ino virusi hamwe na hamwe mu bihugu byacu bikiri mu majyambere hari inzara irimo iravuza ubuhuha ariko ibyo ngibyo byose ngo nitangiriro ibyatsi byaravuga ati ngo nitangiriro ryo kuramukwa nkuko tumaze iminsi tubivuga iyo kuramukwa k'umubyeyi ugiye kubyara biza gahoro gahoro biza mu byiciro hanyuma umugore w'ubwenge akamenya ko igihe cye kigeze igihe cye kiri bugufi bene data namwe bashiki banjye icyo tugomba kwitondera mu gihe cya none icyo nababwira ni ukuba maso kuko igihe cyacu kiri bugufi izamurwa riri hafi uri hehe uri mu biki
ugomba kubivamo ugakurikira umwami wacu Yesu Kristo. Niba uri mu nzira mbi mwende tatare mushiki wanjye, ugomba kubivamo ugasezera izo nzira mbi ugakurikira umwami wacu Yesu Kristo, kuko hano ku isi nta mudugudu uhoraho dufite, ahubwo mu ijuru niho hari ubuzima bw'iteka ryose, niho tugomba guharanira kugera, niho mpamvu tugomba kureka utwaha duto duto, ibyaha twakwita ko ari ibyaha bito bito, utwo twaha twose nitwo tugomba kureka, utwo twaha twose ntabwo dushobora na rimwe gukandagira mu mwami bw'ijuru. Tugomba kureka utwo ibyo byaha byose bibi bitoya dushobora kwita ngo ni ibyaha bitoya, kubeshya cyangwa se kwirenga, ibyo bintu byose tugomba kubireka kugira ngo dukurikire umwami wacu Yesu Kristo mu kwera no kwezwa twezejwe n'ijambo. Amena. Twezejwe n'ijambo kuko nk'uko muri Petero wa mbere twabisomye, Imana yacu yaduhaye ijambo kugira ngo ridutegeke. Dushobora gusoma muri Yohana. Yohana wa mbere ibice bibiri, umurongo wa gatatu. Turasoma ngo iki nicyo kitumenyesha yuko tumuzi, nuko twitondera amategeko ye. Nicyo kigomba kukumenyesha yuko umuzi, nuko witondera ijambo rye. Buri muntu wese ashobora kwibaza, ashobora kwigenzura, ese nitondera ijambo rye, nitondera itegeko rye nkuko abinsaba? Uraryitondera nkuko ijambo riri gusaba? Uvuga ko amuzi niyito, umurongo wa kane ngo uvuga ko amuzi niyitondera amategeko ye ni umubeshyi, ukuri ni kuri muri we. Ijambo ririvugira. Niba uvuga ko umuzi niwitondera ijambo rye ngo uri umubeshyi, ukuri ni kuri muri wowe, kandi iryo juru ntago uzarigeramo. Murongo gatanu ngo ariko umuntu wese witondera ijambo rye, urukundo akunda Imana ruba rumaze gutunganirizwa rwose muri we. Icyo nicyo kitumenyesha ko turi muri we, kuko uvuga ko ahora muri we akwiriye nawe kugenda nk'uko yagendaga. Ngo icyo nicyo gikwiye kutumenyesha yuko turi muri we, ngo nuko twitondera amategeko ye, nuko twitondera ijambo rye. Amena. Ngo nicyo kitumenyesha yuko turi muri we, nuko twitondera ijambo rye. Nicyo kigomba kukumenyesha yuko uri muri we, nuko ukwiriye kwitondera ijambo rye. Mushiki wanjye, mwene data, ikigomba kukumenyesha yuko uri muri we koko, nuko ukwiye kwitondera ijambo rye ukarigenderamo. Mu gihe kigukwiriye no mu kidagukwiriye, dushobora gusubiramo ibyo Pawulo yabwiye Timoteyo. Ndagukunda cyane, ndagutongere mu maso y'Imana. Timoteyo wa kabiri ice bine, umurongo wa mbere, ndagutongera mu maso y'Imana no mu ya Kristo Yesu uzaciraho iteka abazima n'abapfuye, ubwo azaboneka aje kwima ingoma ye. Ubwiriza abantu ijambo ry'Imana, ugira umwete mu gihe kigukwiriye no mu kitagukwiriye, uhane, uteshe, uhugure kwihangana kose no kwigisha. Ngubwirize ijambo mu gihe kigukwiriye no mu kitagukwiriye. Mwende data nawe mushiki wanjye, ugomba kubaho jambo, ugomba kubaho ijambo. Umuntu yakubona akagwati ngo koko ni wowe,
koko ni wowe ibyasohoye kuri Petero igihe Yesu Kristo yari yafashwe igihe Yesu Kristo bari bamufashe Petero yari araho ngaho ari hafi ari mu bamufashe hanyuma bakaje bamubwira ese wowe ko buriya nago ko mbona dusa usa nkawe ko mbona uvuga nkawe ko mbona ufite ibitekerezo mwibye ko mbona ugenda nkawe ko mbona kombona nubwo yamwihakanye ariko imibereho ye yari yajyaga gusa yasaga nk'iy'umwami wacu Yesu Kristo iyo mibereho ni igomba kugusa mwene data iyo mibereho ni igomba kugusa mushiki wanjye niba kubona babone niba kubone ahubwo bavuge bati ahubwo ugere ku kigero uvuga yuko nkuko Paulo yavuze ati ngo ni singyuriho ubu ngubu ahubwo ni Kristo uri muri njyewe bageraho ngo bavuga ati ngo uno muntu hari ikimuyobora ntabwo asanzwe abana b'Imana burya ntabwo dusanzwe ubwoko bw'Imana ntabwo dusanzwe abisi ntabwo tugomba kuba abasanzwe imbere y'abisi kubera ko ibyanditswe bigomba gusohora muri twebwe niba twizera amategeko ye niba twubaha amategeko ye ibyanditswe byera bigomba gusohora muri twebwe ati ngo bwoko bw'Imana bana batoya nimutinye kuko uri muri mwe aruta uri mu bisi ibyo byanditswe byera bigomba gusohora muri twebwe yuko tudasanzwe kuko ikiri muri twebwe abisi ntacyo bafite abisi baravuga ati ngo nibiza abisi baravuga ati ngo isiraguye isirapfuye turajya he ariko twebwe haleluya twebwe ibyanditswe biratubwira mu byakozwe n'umwa ibice 10 na abaroma plutôt Abaroma ibice 13 umurongo wa 14 ngo nuko mugenze mutyo kuko muzi yuko igihe cyo gukanguka gisohoye rwose dore agakiza kacu karatwegereye kuruta igihe twizereye ni koko agakiza kacu karatwegereye kugeza igihe ngo agakiza kacu karatwegereye kuruta igihe twizereye nibyo koko iyo dusoma muri Luka ibice 21 tubona neza tudashidikanya yuko agakiza katwegereye kurusha igihe twizereye Luka ibice 21 turabisoma murongo 21 Ibice 21 ngo kurimbuka kwa Yerusalemu no kugaruka kwa Yesu Kristo turere ku murongo wa 9 ngo ariko nimwumva intambara n'imidugararo nimuzahagarika imitima kuko ibyo bikwiriye kubanza kubaho ariko imeruka ntizahera ko isohora uwo mwanya arongera arababwira ati ishyanga rizatera irindi shyanga n'ubwami butera ubundi bwami kandi mu isi hamwe na hamwe hazaba ibishyitsi bikomeye kandi hazabaho inzara n'ibyorezo by'indwara hazabaho n'ibitera ubwoba n'ibimenyetso bikomeye biva mu ijuru haleluya ibyo byose ntabwo dutangazwa cyangwa se kubera ko ntabwo turi mu mwijima niyo mpamvu mwene tanaye mushiki wanjye niba uri mu mwijima va mu mwijima umwami wacu Yesu Kristo akumurikire va mu ngeso mbi umwami wacu Yesu Kristo yitegwe kukumurikira va mu mwijima va mu mbaraga z'umwijima va mu migenzo y'umwijima va mu mico y'umwijima umwami wacu Yesu Kristo yitegwe kukumurikira kuko niwe tara ritazima niwe mucyo utazima va mu mwijima akumurikire niba atakumurikiye muri iki gihe uramurikirwa nande niba atakumurikiye muri iki gihe mwene data na mushiki wanjye urahungira he
iherezo rye riri hehe niyo mpamvu nk'uko iminsi yegera ubyatswe bitubwira ati ngo iyo minsi nk'uko yegera murusheho gusenga kandi musenge ubudasiba musenge ubudasiba ngo ati ngo utitondera amategeko ye nk'uko tumaze nubwo twamaze kubisoma muri Yohani ije cya mbere ngo utitondera Yohani wa mbere ibice bibiri umurongo wa 3 kujya kwa 6 ngo utitondera amategeko ye aba ari umubeshyi kandi ukuri ntago kuba kuri muri we utitondera ijambo rye aba ari umubeshyi kandi ukuri ntago kuba kuri muri we niyo mpamvu mwese tare mushiki wanjye ugomba kwitondera buri jambo ry'Imana ryose uko ijambo rikubwiye ukagenda nk'uko rikubwiye atari uko isi kubwiye ahubwo ukagenda nk'uko ijambo rikubwiye mushiki wanjye uko ijambo rikubwiye kuko ibyanditswe byera birihagije byashize buri mwa buri muntu wese mu rwego rwe yango se byashize buri muntu wese mu mwanya we buri kiciro cyose yaba umwana yaba umubyeyi yaba umugabo yaba umugore yaba uko waba umeze kose ibyanditswe byera byiteguye kukubwira uri we nuko ukwiye kugenda mu byanditswe byera ibyanditswe byera birihagije mwe ndatari mushiki wanjye neno ya Mungu irihagije ariko uno munsi ni iterambere abakobwa bakambara uko bashaka abahungu bakambara uko bashaka uko bishakiye ngo ni iterambere ariko umwana w'Imana arushaho kwezwa n'ijambo ibyo by'iterambere ntabwo ababyitayeho icyo ahanga amaso ni ubwami bw'ijuru bwenyine kubera ko igihe cyagiye nta mwanya wo gupfusha ubusa nta mwanya wo gutakaza ahubwo umwana w'Imana arushaho gushaka mu maso y'Imana arushaho gusa nk'ijambo ry'Imana yaba ari umukobwa yaba ari umuhungu akambara nk'uko ijambo rimusaba akisiga nk'uko ijambo rimusaba akisokoza nk'uko ijambo rimusaba akambara nk'uko ijambo rimusaba akavuga nk'uko ijambo rimusaba akumva nk'uko ijambo rimusaba akareba nk'uko ijambo rimusaba kubera yuko abaharanira gusohoza itegeko ati ngo mwitondere amategeko yanjye ngo kandi utayitondera ntabwo abafite ukuri ntabwo kuba kuri muri we ngo abari umubeshyi nk'uko twabibonye mu minsi yashize umwana w'Imana aca mu byiciro bitatu icyiciro cya mbere ni ukumenywa kubera ko ibyanditswe byera mu Baroma 10:8 Abaroma 10:8 Abaroma 10:8 umurongo wa 28 ngo kandi tuzi yuko kubakunda Imana byose bifataniza hamwe kubazanira ibyiza aribo bahamagawe nk'uko yabigambiriye kubakunda Imana ngo abo abaribo ngo abo ngabo nibo yahamagaye nk'uko yabigambiriye kuko abo yamenye kera yabatoranije kera gushushanywa n'ishusho y'umwana wayo kugira ngo abe imfura muri bene se benshi abo yatoranyije kera yarabahamagaye kandi abo yahamagaye yarabatsindishirije nabo yatsindishirije yabahaye ubwiza ngo abo yahamagaye kera abo yatoranije kera yarabahamagaye abo yatoranije yarabahamagaye ibindi byose kubera kuvuga ati ngo abahamagawe ni benshi ariko abatoranijwe ni bakeya niyo mpamvu umwana w'Imana akwiye guharanira guca muri ibi bice bitatu nge kongera kubasubiramo kugira ngo neza
abo ni zamurwa he warahamagawe wizera ijambo ry'Imana urabatizwa mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo kwizera kuberako ntabwo ushobora kubatizwa utizeye ntibishoboka ugomba kwizera ukabatizwa niyo mpamvu udashobora kubatiza umwana umubebe cyangwa se umwana muto utari wamenye icyiza n'ikibi utaramenya guhitamo mbere yuko ubatizwa ukwiye kubanza ukizera n'umutima wawe wose ukizera n'umutima wawe wose bikuvuye mu mutima ukamenya ko waruri mu makosa hanyuma umenye ukuri ukamenya ko waruri mu byaha abari bari birimo waruri mu ngeso mbi ukamenya ko waruri mu mwijima umenye umucyo ukawukurikira aho ngaho niho ufata icyemezo ukizera yuko ibyo wizeye bigiye kukubohora impamvu byanzwe byaravuga ati ngo mu byakozwe n'umwa igihe Filipo yahuraga n'inkone igihe Filipo yahuye n'inkone ni koko ibyo byakozwe n'umwa ibice 8 niho tubisanga ibyakozwe n'umwice 8 umurongo wa 26 nta mwanya dufite ariko ushobora kubisoma iwawe dore ko ufite n'igihe cyiza cyane buri muntu wese afite igihe cyiza na mirimo ihari ni umwanya wo kwegera Imana turahera ku murongo wa 35 Filipo amaze arimo aramuhamiriza kuko iyo nkone yasomaga igitabo cya Yesaya ariko nticyumve Filipo aterura amagambo ahera kuri ibyo byanditswe amubwira ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo bakigenda mu nzira bagera ku mazi iyo nkone iramubaza iti dore amazi ikimbuza kubatizwa n'iki Filipo inkone yanga yaramubajije ikimbuza kubatizwa n'iki umva icyo Filipo yamusubije Filipo arayisubiza ati niba wizeye mu mutima wawe wose birashoboka niba wizeye mwese tere mushiki wanjye mbere yuko ubatizwa ugomba kwizera n'umutima wawe wose yuko wari uri mu makosa hanyuma ugiye gukurikira ukuri ukizera n'umutima wawe wose nawe ubiguhatirije nawe ugusunitse ahubwo bikuvuye mu mutima bikuvuye mu ndiba yawe y'umutima ukizera aho ngaho iyo uharenze uba witeguye kwezwa n'ijambo biroroha cyane biroroha cyane kuko aho ngaho uyu harenze naho guhatije nta gitutu ari wowe umutima wawe uhamije yuko ukwiye gukurikira umwami wacu Yesu Kristo biba byoroshye kwezwa n'ijambo ako ubuzi icyo ukurikiye kwezwa n'ijambo bigendana no ku obedience kubaha cyangwa kumvira bigendana no kumvira ushobora kubira mu ngoma ibice 16
amwanya dufite ariko muri iyo ngoma ibice 16 Eliya yatumwe ku mupfakazi uwo mupfakazi yarafite umwana umwana umwe imvura bitewe n'ibyaha neza tene mushiki wanyu na narimwe Imana ishobora kumva isengesho ryawe mu gihe utari wiyeza mu gihe utari wayisaba imbabazi mu gihe utari wa wihana ibyaha byawe by'umwijima na narimwe mbere yuko yumva isengesho ryawe nuko ugomba kugirana kubanza kugirana ubumwe nayo nuko ugomba kwihana ibyaha byawe nuko ugomba gutunganya hagati yawe n'Imana nkuko umugaragu w'Imana Branham rikigihe kimwe yararushye arushye cyane ayumva adashaka gusengera abantu yumva adashaka kumva na kuburana n'abantu hanyuma yumvisha umuntu aje abwira umwana we ati ngo ubabwire ko nahari ubabwire ko nahari ubabwire ko kandi ari inyuma y'inzu cyaboze mu cyumbano nkaho ngaho noneho igihe yavaga muri ibyo ngibyo yavaga muri ibyo ngibyo agiye gusengera Imana agiye gusengera umuntu Imana iramubwira iti wabeshye nta kintu ushobora gukora mwende tena mushiki wanjye nta kintu ushobora gukora nta kintu ushobora gukorera Imana nta mugisha ushobora kubona ku Mana mu gihe uwo mugisha urimo urakorera uri hejuru y'ibyaha ugomba kubanza ugatunganya n'Imana kora ko kugendana n'Imana bigomba obedience bigomba kuba bigomba kumvira bigomba kugenda kugenana n'ukumvira umugaragu w'Imana Eliya yatumwe ku mupfakazi bene data na mushiki wanjye icyo gihe ntabwo ari uriya mupfakazi wenyine wari uhari muri icyo gihe cy'inzara ntabwo ari uwo mupfakazi wenyine yari ahari abapfakazi bari benshi abantu bari benshi bafite inzara benshi babicwaga n'inzara nk'uko muri ino minsi bimeze icyorezo ni cyinshi abapfakazi bari benshi muri icyo gihe ariko kubera iki Imana ayatoranyije uriya mupfakazi wenyine nukubera iki nuko yari atandukanye n'abandi bapfakazi bose abapfakazi bari benshi ariko we yari atandukanye n'abo bose yari atandukanye n'abo benshi muri abo benshi Imana iramutoranya kubera yuko yari atandukanye nabo niyo mpamvu nawe mwene data mushiki wanjye uri mu isi ariko ijambo ry'Imana avuga ati ngo turi mu isi ariko ntabwo turi ab'isi tugomba gutandukana n'ab'isi imibereho yacu igomba gutandukana n'iy'ab'isi imibereho yawe mwene data imibereho yawe mushiki wanjye igomba gutandukana n'iy'ab'isi mu gihe agira kuri urwo rwego ugomba gukora cyane ugomba gushishikara cyane ugomba gushaka Imana cyane ugomba gushyiramo agatege kubera ko ibihe byatujyanye nta gihe cyo gusinzira gihari tugomba gutandukana n'ab'isi kugeza igihe tuzavira muri nosi bakabihamya neza yuko abangaba bari ab'Imana abangaba koko bari abakristu niyo mpamvu mwese turamushiki wanjye abapfakazi bari benshi muri icyo gihe ariko uriya mupfakazi Eliya yagiyeho yaratandukanye n'abapfakazi bose yaratandukanye n'abandi bapfakazi bose abantu ni benshi ariko mwene data mushiki wanjye ufite ubugave mwe ufite inshingano zimwe gutandukana nabo mu mvugo yawe yego muzicara musangire muzarya muzanywa muzaseka ariko imvugo yawe ibitekerezo byawe imibereho yawe igomba gutandukana niyabo kubera ko uri muri wowe uwo wimitse ngo agutegeke aruta uri muri bo niyo mpamvu ugomba gutandukana nabo
imibereho yawe igomba gutandukanya igomba gutandukana ni yabo. Uwo mupfakazi yari ari kumwe n'umwana we, yari afite umwana we, niba ari umukobwa niba ari umuhungu simbizi, ariko Eliya yamugezeho mu gihe cya nyuma. Inzara ari nyinshi cyane, Eliya mugeraho umwana iyo ashonje arira umubyeyi. Mwibaze uburyo uwo mwana we yariraga, kuko bari mu minsi ya nyuma yo gushirirwa n'ibyo kurya, n'ibyo kurya iyo bigiye gushira birarindwa cyane, birarindwa cyane, bakarya gake, bakarya gakeya, gake gake, gake gake. Hanyuma ibaze mu nijoro umwana akareba, mama ndashonje, asigaje agafu kamwe. Kuko ibyazi kubera bivuga ati ngo Eliya, igihe Eliya yahuraga na Eliya yaramubwiye ati nsigaje agafu gashobora kujya mu kiganza. Niko yari asigaje. Ibyo byanditswe bitubwira ati nsigaje agafu kamwe. Mwibaze iryo joro ryaho ngawe, birashoboka ko umwana yashonje, mama ndashaka ibyo kurya, ndashonje. Amina. Byari ibihe bikomeye, byari ibihe biruhije, ariko umupfakazi yaratandukanye n'abapfakazi bose. Mwenda tena mushiki wanjye, muri iki gihe cya none, muri nosi y'uno munsi, ndakwifuriza utandukane n'abandi bantu bose, kuko ni igihe cyo gukanguka, ni igihe cyo kureka ibyaha byose, icyaha uko cyaba gisa cyose. Mwene data na mushiki wanjye, niba ushaka izamurwa ugomba kukireka, ugomba gutandukana nacyo. Eliya arimo aramanuka ahura n'uwo mupfakazi, arimo aratoragura udukwi kugira ngo kuri ako gapfu ka nyuma agende agapondaponde cyangwa se agatunganye ngo barye, ngo barye hanyuma bipfire. Nta cyizere bari bafite, ariko kubera itandukaniro yari afite hagati n'abandi bapfakazi bose, Imana imwoherereza umuhanuzi w'Imana. Haleluya. Imana imuhereza umuhanuzi w'Imana. Itorero ry'Imana twari kuba turi hehe niba muri iki gihe cya none ibyo Imana yagiriye abandi bose, ibyo Imana yagiriye Efeso, ibyo Imana yagiriye Simirina, ibyo Imana yagiriye ibisekuruza byose, twari kuba turi hehe niba Imana itaritaye ku itorero ryayo kugira ngo isohoze ibyanditswe byera bivugwa muri Malaki ibice bitatu cyangwa se ibice bine, ati ngo mu gihe cya nyuma, mu minsi ya nyuma, mu iherezo ry'iminsi, ngo nzaboherereza umuhanuzi Eliya. Uwo nguwo ni uzagarura ayo mitima y'abana ikayihuza n'iyabase. Uwo nguwo ni we wahawe ubushobozi n'ububasha, wahawe ijambo kugira ngo atugarure ku gicaniro kizima, afite umwuka n'ububasha bwa Eliya. Igihe Eliya yari ari kumwe n'abahanuzi ba Bali ku musozi Karumeli, yafashe amabuye 12 agarura igicaniro nk'uko cyari kimeze mu byanditswe, afata ayo mabuye 12 agereranywa n'abana ba Yakobo, yose yapanga ku murongo nk'uko byari bimeze mu gihe cya nyuma, nk'uko byari bimeze mu gihe cya mbere, na niko yabifashe. Nk'uko ba Yakobo bakoraga igicaniro, na niko Eliya yabikoze. No muri iki gihe cyacu, umuhanuzi Eliya nk'uko ibyanditswe byari bimeze ku itangiriro ry'itorero kuri Pentecote, ibyo byose yarabigaruye kugira ngo umugeni wa Kristo
ategurwe agere ku kigero gishyitse cyo kuba umwana w'Imana kugira ngo izamurwa rize rimusange yiteguye. Ariko rero mwene data n'umushiki wanjye ukeneye obedience, ukeneye kumvira ijambo, gutegekwa n'ijambo kugira ngo uzamurwe. Ukeneye gutegekwa n'ijambo, ntabwo ukeneye gutegekwa n'isi, ukeneye gutegekwa n'ijambo. Ijambo rigutegeke ngo ategeke, ategeke, umubwire Yesu azategeke, ategeke muri wowe. Ijambo rigutegeke muri wowe. You have to enjoy. Ugomba kuenjoyinga ijambo, uko ukienjoyinga umunezero w'agakiza, ukienjoyinga umunezero w'ijambo ry'Imana, ukavuga ati ngo nubwo, haleluya, ukavuga ukagera ku kigero, ukavuga nka Yobu ati nubwo amagufwa yanjye yasobana akarebana, umubiri wanjye ukavaho, umubiri wanjye ugashishuka, ariko nzi yuko nashidikanya yuko amaso yanjye azirebera umwami. Nyuma y'ubu buzima mwene data mushiki wanjye, hari ubundi buzima mwene data, hari ubundi buzima mushiki wanjye. Ariko kugira ngo ugere muri ubwo buzima, ukeneye kumvira ijambo, ukeneye kumvira itegeko ry'umwami. Kubera ko ngo abatumvira amategeko y'umwami ngo nababeshyi, ukuri ni kuri muri bo. Kuri ni kuri muri bo. Eliya abwira uwo mupfakazi ati ngo ndashaka amazi. Umupfakazi aramubwira ati ngo amazi yo ndayaguhereza. Eliya aramubwira ati ngo mu gihe ujya kunzanira amazi, unzanire n'umutsima. Ikibazo gikomeye cyane, kubera ko bari babayeho mu bihe bya nyuma. Haleluya. Bari babayeho mu bihe bya nyuma, mu mutsi ku mutsima wa nyuma, niko navuga, nibo bari babayeho. Mfakazi aramubwira ati ngo dusigaje aka kanuza, niba ari irobo, niba ari iki, niba ari inusu, ngo turarirya njye n'umwana wanjye, hanyuma twipfire. Barirya hanyuma bipfi. Eliya aramubwira ati nkurahiye Uwiteka yuko numereza ku gatsima nta na rimwe uzapfa. Haleluya. Mbega. Itorero ry'Imana, dukeneye kumvira ijambo. Kumvira k'umupfakazi niko kwamugejeje mu kurya, mu gihe abandi barimo baricwa n'inzara. Kumvira ijambo mu gihe kidukwiriye no mu kidagukwiriye, ugomba kumvira ijambo. Haleluya. Icyo ni ikintu cya kabiri. Icya mbere, kwemerwa cyangwa gutoranywa. Icya kabiri, kwezwa. Twezwa n'ijambo. Wakwezwa gute n'ijambo utarigenderamo? Wakwezwa gute n'ijambo urisuzugura? Mushiki wanjye, wakwezwa gute n'ijambo ugenda nk'uko ushaka, wambara nk'uko ushaka, wiyambika ubusa nk'uko ushaka? Murabizi ibi. Kera iyo wabonaga umukobwa, iyo hanze muri bihugu turimo ibi ngibi byita ngo byateye imbere, umukobwa cyangwa se umugore iyo yambaraga ipantaro mu muhanda, bahitaga bamufunga. Yararaga muri prison.
ariko no munsi ntacyo bibabwiye ngo niterambere niki ari byatswe biravuga ati ngo umugore nakambare imyambaro y'umugabo n'umugabo nakambare imyambaro y'umugore ibyo byanditswe biracyakora kugeza nuno munsi nawe mwene data nuko nguko nukambara imyambaro y'umugore nukiyogoshe nk'abagore nuko tugomba gutandukana ijana ku ijana n'abisi nk'uko umupfakazi yari atandukanye n'abandi bapfakazi bose na niko umwana w'Imana umuhungu n'Imana w'Imana n'umukobwa w'Imana agomba kugira itandukaniro hagati ye n'abandi bakobwa b'isi n'abandi bahungu b'isi n'abandi babyeyi b'isi n'abandi bagabo b'isi n'abandi bagore b'isi niko n'umugore w'umwami niko n'umugore wubaha ijambo ry'Imana umugabo wubaha ijambo ry'Imana niko agomba kuba ameze wa mukecuru we wa musaza we ubuzima bwawe bugomba kwerekana yuko koko utandukanye n'abandi basaza bangahanze n'abandi bakecuru bangahanze kubera yuko uwo wizeye uwo wimitse muri wowe aruta ubarimo aruta ubarimo Amena aruta ubarimo niyo mamwe tatare mushiki wanje tugomba kubaha ijambo mu gihe kidukwiriye no mu kitadukwiriye turamabaruwasomwa haleluya turamabaruwasomwa dushobora kongera tugasoma Timoteyo turangiza mu kurangiza turasoma nanone Timoteyo ati ngo ubwirize abantu ijambo ry'Imana ugira umwete mu gihe kigukwire no mu kitagukwiriye mwese tare mushiki wanjye bwirize ijambo turamabaru wasomwa uribaru wisomwa mushiki wanjye uribaru wisomwa mwene data uribaru wisomwa bwirize ijambo ubuzima bwawe bugomba kubwiriza ijambo mu gihe kigukwiriye no mu kitagukwiriye ugomba kumvira ijambo nkuko umupfakazi yumviye ijambo mu gihe cyari kigoye igihe cy'inzara yumvira ijambo atanga uwo mutsima atanga n'ayo mazi natwe muri iki gihe cyanyuma tugomba kumvira ijambo mu gihe kidukwiriye no mu kitadukwiriye tugomba kumvira ijambo tukareka ijambo rikaba ariryo ridutegeka mu buzima bwacu tukareka ijambo rikaba ariryo ridutegeka mu mibereho yacu tukareka ijambo rikaba ryo byose muri twebwe aho ngaho niho hari umunezero aho ngaho niho hari ibyishimo aho ngaho niho hafundikiye gusora ko masezerano yose kubera ko mbere yuko Isaka ahabwa Aburahamu byasabye Aburahamu kwirukana Hagari haleluya kubera yuko byazwe dushobora kusomana no gatoya Abagalatiya ibice bine haleluya Imana ishimwe cyane tugiye kurangiza Abagalatiya ibice bine umurongo wa 28 nuko rero bene data namwe muri abana b'isezerano turi abana b'isezerano mwene data uri umwana w'isezerano umva icyo usabwa were umva icyo usabwa nuko rero bene data namwe muri abana b'isezerano nkuko Isaka yarari ariko nkuko icyo gihe uwabyawe n'umubiri yarenganyaga uwabyawe n'umwuka na nubu niko bikimeze nutegereze kuzishi uzashimisha bise no na Yesu ntago yigeze yishimirwa kandi nkuko byazwe bitubwira ati ngo tugomba kumera nkawe tugomba gusa nkawe turakomeza umurongo wa 29 ngo ariko nk'uko icyo gihe uwabyawe n'umubiri yarenganyaga uwabyawe n'umwuka na nubu niko bikimeze mbese ibyanditswe bivuga bite biravuga biti
sendi inshoreke n'umuhungu wayo kuko umuhungu w'inshoreke atazaraganwa n'umuhungu w'umugeni nuko bene data ntitukiri abana b'inshoreke ahubwo turaba umugeni haleluya ngo ntabwo tukira abana b'inshoreke ahubwo turi abana b'umugeni turi abana b'umwami wacu Yesu Kristo niyo mpamvu tugomba kwica iby'umubiri byose biri muri twebwe imico y'umubiri yose igomba gupfa muri twebwe imico mibi imbaraga z'umwijima imvugo mbi ibitekerezo bibi kugirana ibiganiro bibi ibyo byose ingeso mbi zose zigomba gupfa muri twebwe kuko ntabwo turi abana b'inshoreke ahubwo turi abana b'umugeni Imana ibahe umugisha mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo bwiriza ijambo mwene data bwiriza ijambo mushiki wanjye mu gihe kigukwiriye no mu kitagukwiriye ugomba kubaho ijambo ugomba gusa nk'ijambo kuko kuza k'umwami wacu Yesu Kristo kuri hafi kuregereje akanyuma bene data mushiki wanjye kugira ngo abigishwa ba Yesu Kristo kugira ngo intumwa zibone umwuka wera mu gihe cya Pentecôte byabasabye kumvira dushobora kubisoma muri Luka ibice 24 tugiye kurangiza mu minota mike Luka ibice 24 Ibishoba 24 reka turebe Aha Yesu Kristo yabwiye abigishwa be ati nta minota dufite ariko twari kubireba neza ati ngo mujye gutegereza ku murwa none ibyo umurongo wa 50 abajyana hanze abageze i Betaniya arambura amaboko hejuru akibaha umugisha atandukanywa nabo ajyanwa mu ijuru nabo baramuramya basubira i Yerusalemu mu munezero mwinshi baguma mu rusengero iteka bashima Imana bagumye mu rusengero kubera yuko ari umwami wari wabibategetse kubera yuko ari Yesu Kristo wari wabategetse kuguma mu murwa kugira ngo bategerereze impano y'umwuka wera natwe bene data turi mushiki wanjye muri iki gihe cya nyuma n'ahandi dutegetswe kuguma ahubwo ni mu ijambo ry'Imana kugira ngo ibyo yabagiriye ku gihe cya Pentecôte natwe ibitugirire kuko ni isezerano yuko imvura ya mbere igomba gusa n'imvura ya nyuma muri iki gihe cya nyuma tugomba gusa tugomba guhungira tugomba kuguma mu ijambo ry'Imana tukareka ijambo ariryo ridutegeka hanyuma imvura twasezeranijwe imvura twasezeranijwe ibyatswe bivuga ikamanuka mu itorero ryayo hanyuma aho ngaho izamurwa rikaba ngo ibyatswe byera bikabiketa bisohora mu Batesalonike ibice 4 dushobora kubisoma nanone nabyo kuko ni ijambo ry'Imana kuko ibyatswe biravuga tugati ngo tubwirane ayo magambo uko iminsi yegera ngo duhumurizanye tubwirana ayo magambo Abatesalonike ibice 4 muramba barira Abatesalonike ibice 4 murongo 13 ngo ariko bene data nidushaka ko mutamenya iby'abasinziriye mutababara nk'abandi badafite ibyiringiro Imana ishimwe kuba Imana muri iki gihe cya none yaraduhaye ibyiringiro kandi ibyo byiringiro ni ukwizera umwami wacu Yesu Kristo umurongo wa 14 ubwo twemeye yuko Yesu yapfuye akazuka aba ariko twizera yuko Imana izazanana nawe na Yesu abasinziriye muri we iki nicyo tubabwira tukibwijwe n'ijambo ry'umwami wacu Yesu Kristo twebwe abazaba bakiriho basigaye kugeza ku kuza k'umwami tutazabanziza na hato abasinziriye kuko umwami ubwe
azaza amanutse ava mu ijuru arangurira ijwi rirenga hamwe n'ijwi rya marayika ukomeye n'imanda y'Imana, nuko abapfiriye mu mwami muri Kristo nibo bazabanza kuzuka, maze natwe abazaba kiriho basigaye duhere ko tujyanire nabo tuzamuwe mu bicu gusanganira umwami mu kirere. Nuko rero tuzabana n'umwami iteka ryose. Nuko mumaranisha imibabaro kubwira nayo magambo. Amen. Imana ibahe umugisha mu izina ry'umwami wa Yesu Kristo. Tumaranisha imibabaro tubwira nayo magambo, kubera ko nyuma kubizera ijambo ry'Imana, kubemera gutegekwa n'ijambo, kubemera kubaho ijambo mu gihe cya nyuma, ntabwo bazapfa. Muri ngo nuko maranisha imibabaro kubwira nayo magambo muri iki gihe cya nyuma, cyangwa se nyuma y'urupfu hari ubundi buzima, hari ubundi buzima. Siko bose, siko twese tuzapfa, ahubwo abizera umwami wacu Yesu Kristo bazabaho iteka ryose. Mbega umunezero bene data, mbega ibyishimo bene data. Ni koko Imana yacu iri maso kugira ngo isohoze ibyo yavugiye mu kanwa k'abantuzi. Imana ibahe umugisha mu izina rya Yesu Kristo. Reka dusenge. Uwiteka Data twese uri mu ijuru, urakoze ku ijambo ryawe Yesu, urakoze Data mwari kuba twakubonye, urakoze Data mwari kuba wigaragaje muri byose. Nuko turatwinginze udushoboze Data tujwa mwami tugendere mu ijambo ryawe nk'uko bidusaba, udushoboze Data tujwa mwami Yesu Kristo dutegeye kuba n'ijambo ryawe mu bihe bidukwiriye no mu bitadukwiriye. Udushoboze tubwirize ijambo ryawe, udushoboze tubehe ijambo, kuko iminsi yagiye agakiza karatwigere kurusha igihe twizereye mutanga bugingo Yesu Kristo. Nuko yatuje umwami Yesu uduhereze kuraje, utwongere imbaraga, kubera ko ni wowe mufasha wacu. Yatuje umwami Yesu Kristo turakwinginze udufashe, utuyobore, utugenderere mwami. Abasubiye inyuma ubongere imbaraga, abarwaye mu buryo bw'umwuka ubakize mu izina ryawe Yesu Kristo. Yatuje umwami mutanga bugingo, ndetse n'abarwaye mu buryo bw'umubiri nabo batuje umwami. Iryo rya jambo riracyahari, riracyahari bugingo n'ubu, yuko Data mwami abakwizeye na nemwe bazakorwa n'isoni, uburwayi bazabukira mu izina ryawe Yesu. Nuko Data mwami dusabiye bene Data bashiki bacu bashobora kuba barwaye mu buryo bw'umubiri ndetse no mu buryo bw'umwuka, mu izina ryawe Yesu Kristo utange gukira kuri bo Yesu. Nuko urakoze muri byose, urakoze kuri iteraniro ryiza uduhaye. Nuko Data mwami nyagasani, Data mwami dusabe n'indite n'andi materaniro ari imbere, kugira ngo Data mwami tuzakomeze tuyoborwe nawe, tuzaye twizeye mu izina rya Yesu Kristo, tuzaye twizeye. Amen. We shall meet, we shall meet, God be with you, we shall meet again, we shall meet, we shall meet, God be with you, we shall meet again. Imana ibahe umugisha. Amahoro y'umwami wacu Yesu Kristo akomeze agumane namwe. Naho kuwa gatatu amasaha ni saa 11 nk'uko bisanzwe, Imana ikomeze turinde. Amen. Maranatha.